Uyu musaza Kanyangara warutuye mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kora, umurambo we waje kugaragara aho yari acumbitse ariko anahakorera ibijyanye n'amamoto ndetse anagurisha amapiyesi yazo yamaze gushiramo umwuka. Umwe mu bana wabonye uyu nyakwigendera mbere ndetse wanamuzaniraga ibiryo umunsi ku munsi, we n'abandi baturage bamenye aya makuru mu gihe ibi byari bikimara kuba, umva uko babitangaza. Umusaza twabanaga ibintu byazaga bikamukanda ku mutima, bikamukanda no mu rutirigo. Twamenye urupfu rwe mu gitondo mu masaha 12 ngo naje kumureba, nkamubura mu cyumba nkahita nza kureba hariya muri salo, narebera mu idirishya nkahita mubona yapfuye. Ibanaga wenyine mu nzu, yari yarifungiranye ibiryo nayimuheraga mu idirishya inyuma. No mumero wamaga amafaranga nkajya kubimugurira kuri restaurant hariya kwa mama Lionelle. Oya, nahinje kuko ko mu gitondo nazaga nkamuha amazi yo kunywa, nari nje kureba ko akiri muzima, nje nsanga yapfuye. Ngiye mweruka kwa gatandatu arimo yirukana abantu bari hariya ku ntebe, ababwa ngo nibamuvire ku muryango bagende. Ubwo rero nahaca ejo manyuze mbona harakinze. Uyu munsi njye inyuma mu gikari hirya gato, numva umuntu nasanze arimo amesa ati kanaka yapfuye, ese yishwe n'iki? Ubwo mama yari arimo amesera akavuga ati ntago yapfuye, ubwirwe n'iki ko yapfuye? Ndataricaye twashakuje twakubise urugi yanze kumva, kana nubwo ari kureba n'umuntu ati yicaye hagati y'ibintu yacuruza yajyaga n'indera amamoto acuruza n'ibyuma bya moto. Ikibazo yagiraga ni uko yarwaraga mu mutwe. Bakomeza bavuga ko uyu nyakwigendera iyo aza kwitabwaho n'ubuyobozi ataba yavuye mu mubiri, ariko ubuyobozi iyo buza mbere uriya musaza atari yapfa agisara, bakamujyana indera atari agisara bwa mbere, ntabwo yari kuba yapfuye. Nyakwigendera yari ari mu kigero cy'imyaka 62. Abaturage bakavuga ko yari anafite n'ikibazo cy'ubumuga bwo mu mutwe. Bakomeza banatangaza ko yari afite abagore barenga batatu. Abagore be kuko yari afite ngo abagore batatu, ariko mwabo batatu nta n'umwe babanagamo. Hari ubwo BTN TV yavaga muri aka gace, inzego z'umutekano zo zari zikomeje akazi kazo. Ubwo BTN TV yageragezaga kuvugisha abayobozi bo muri aka gace, ntabwo byabashije kudukundira. Njye ndi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Hari ku isaha y'isambiri n'igice bikira saa 3 z'ijoro tariki 27, ubwo bamwe mu banyamuryango ba koperative Kora Wigire ikora akazi ko gutwara abagenzi ku magare mu murenge wa Gatsata ngo bagiye kubona bakabona perezida w'iyi koperative uzaba akiriho Jean Marie Vianney yitwikiriye ijoro ndetse ari no mu mvura, akaza agafungura biro ya koperative ngo agatangira kuzinga mashini ndetse n'amadosiye atandukanye. Ibyo bavuga ko ngo yari ashatse kubyiba. Ibi ngo yari abikoze mu gihe bari bategereje ko kuri iyi tariki 28 abakozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura amakoperative RCA bari kuza kugenzura iyi koperative ngo kubijyanye n'icungwa nabi ry'umutungo w'abanyamuryango. RCA mu gitondo abyukira hano, perezida koperative ari kuza akatwima pro nijoro. RCA mu gitondo niza, muraza kutubaza iki kandi perezida ari kutwiba nijoro? Sibyo, tekereza umuntu yanyongeye igiceri cy'ijana mu gitondo ukamuca gitatsi ibihumbi 5,300, amafaranga tuzayakura he? Uyu mugabo yanyereje umutungo wa koperative yajyaho amaze imyaka 3, nta kintu arazamura kuri koperative, ahubwo ibihombo nibyo gusa. Abariho basizeho miliyoni 2,337,000, ariko ubu kuri iyi saha nta miliyoni n'imwe iriho. Ikintu ari gukora yijyanira mu nyungu ziwe yigurira ibibanza. Saa izi ngizi kubera ko azi ko ubugenzuzi buraza ejo mu gitondo, ubugenzuzi bwa RCA aje muri uyu mugoroba saa 2 arakingura, tumufatanye amadokima na mashini agiye kubisohora, nibwo duhise dukinga. We ari kutwiba kugira ngo akinge. Ku cyumweru hari ubugenzuzi bwa ngenzuzi bwa komite ngenzuzi, yabimye imfunguzo ngo bataza kugenzura.
acunze kuri uyu munsi kuri isa kuri rijoro aza gufungura biro ngo atware ibintu ubwo twageraga gahinda kari kose kuri bamwe mu banyamuryango ngo kubera yuko batabaje ubuyobozi hakagera mutwara sibo ndetse na serikamanda bagakingira ikibaba perezida ngagahita kizwa namaguru akingira ikibaba n'ubuyobozi ajanye na serikamanda ajanye n'inkera gutabara ajanye n'uwitwa Jean Pierre ushinzwe umudugudu hano arangiye atubwira komanda murekuye ngo ni komanda murekuye kandi komanda ntabwo twamubonye twebwe tuba twavunitse twirirwa tuyanyongera ijana magana abiri tuza tuvereza ngo koperative yandi izatugirira akamaro ariko ngo wenda tuzatera imbere ariko tugakorera abayobozi bayo bakuru abishyi twebwe tugusaba ubuyobozi bushyashya bwakagombye kuzaho ubutabera bwakagombye kuba bwakagombye gufata GMV asigaye akora ari umwe wenyine we n'undi witwa Marinette w'umujyanama we aya makuru yaje kongera gushimangirwa na Bizumuremyi Kariste ushinzwe gucunga umutungo w'iyi koperative aho yagize ati ikibazo rero uko mu gisanze nanjye ntabwo nari mpari murabona n'amasaha ageze ni umuyobozi w'ino koperative twahuza abakiriho Jean Marie Vianney bitewe n'ibibazo bihari wenda by'imiyoborere n'imicungire byo muri no koperative muri no minsi dufite amakuru y'uko sinakera ejo RCA izagera hano ariko afite muri no minsi gahunda yo kuza tudahari amasaha y'akazi yarangiye akaza saa yine z'ijoro urumva nyine arimo araryozwa yuko hari umutungo yagiye anyerezwa ashinjwa n'abanyamuryango ariko noneho nk'uko nguko turimo dukeka ko ari ibintu harimo anyereza araza mu ijoro agafata ibintu nko kuwa gatandatu nk'uko nari mbikubwiye yaje saa yine z'ijoro nta muntu wari uhari ku cyumweru yaje saa kumi za mu gitondo batubwira yuko hari ibintu yasohokanye so ibyo byose rero bidutera impungenge ko hari biri ibintu arimo agenda anyereza wenda siri tubyiduka ibya dokima ubuyobozi bw'umurenge wa Gasata bwaje guhakana ko uyu muyobozi wa koperative atigeze atorokeshwa ngo kubera yuko yamaze gutabwa muri yombi ntabwo yatorokeshejwe ahubwo bakumiriye ayo makimbirane baramutwara arara ku buyobozi uyu munsi yabyutse akorana na RCA inzego zacu n'iz'umutekano na komite yawo kugira ngo bakemure ibibazo bafite kuri ubu bihagaze gute n'uyu munsi n'uyu munota baracyari kumwe imyanzuro iri buvemo turaza kuyimenya ariko ntabwo iramenyekana kuko ikibazo baracyagikemura nubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge avuze ibi abari muri iyi koperative bashimangira ko uyu muyobozi yaje gutabwa muri yombi ngo bitewe n'uko bari bamaze gutakambira itangazamakuru ari nacyo gituma bavuga ko abamuri mu bitugu bakagombye nabo gukurikiranwa aho kugira ngo koperative isenyuke ahubwo bakarushaho kuyubaka amakuru mashya tuzamenya ku byavuye mu bugenzuzi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha dore ko nta mafaranga fatizo aba banyamuryango bavuga uyu muyobozi yarigishije ndetse n'imitungo ngo itandukanye batangaza BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi ni nyuma y'inkuru BTN TV twabagejejeho y'umugabo witwa Ndatsikira Olivier utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndowo mu kagari ka Gasanze wavugaga yuko yakubiswe bikaza kurangira akuwemo ijisho n'umugabo witwa Ndatsikira Tofiri nk'uko yasobanura uko byagenze nakubitiwe mu kabari kandatsikiye Tofiri bandijije yuko nsaba iyi ndirimbo abakiriya Ndatsikiye Tofiri niwe waje ankubita urushyi arangije abwira abakozi be ngo nibasohore imbwa ijisho bari kubisemo ikintu birameneka aya yakomezaga agaragaza ko inzego zitandukanye zizi iby'iki kibazo gusa akavuga ko ashobora kuba yaraguzwe akaba ariho hera agasaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo ashobore kuba yabona ubutabera baranguze uguzwe n'abandi na Ndatsikiye Tofiri gute nyine mboye nagiye mu aho najyaga hose bambwiraga ko nta kibazo afite gute kuri libu byagenze gute kuri libu nagiyeyo bama konfikasiyo ngo ninyishyire Ndatsikiye Tofiri ndagenda nyihereza mudugudu mudugudu arayanga amaze kuyanga arambwira ngo ejo nzayigarure ngo nyihe Ndatsikiye Tofiri
ubwo kuyimuha nashyizeho umuntu yaraje arambwiye ati wa mugabo ndabona yabonetse nsanga mudugudu na Ndatsike Teofili bari kunywa inzoga mu kabari kabo arangije arambwa ngo zana hano iyo complication ngo uyisinyeho ugende uyimuhereze ninjye wayimwihereye ubwo bukeye nsubira kuri ribo bantu madosiye ni hehe ushingira uvuga ko waguzwe ikibinyemeza cya mbere nuko umudugudu yandikiye dosiye mu kabari kandatsikiye kandi kindi cya kabiri umukuru wa polisi ya Nduba ari we komando ubwe yarahageze mu gitondo byaraye bibaye arangije bamubwira uko byagenze abyandika mu ikaye aragenda yibika muri biro ntiyakurikirana uko ikibazo kimeze aho ngiriye kuri ribo barabanje ya Nduba bakora kanama baravuga ngo dosiye ni ya komando uko ari batatu abadamu babiri n'umusoromo bangije bavuga ngo bamuzana bakamutumiza bakaba bamushyizemo bakamwohereza ku rukiko rwa Kibagabaga rwibanze ku mucuti wabo w'umushinjacyaha aribo babivuga nge nabyumvaga nicaye ku idirishya kuko barabanje baranarifunga bumva ko mbumba barangije bararifunga idirishya ryo baribo barabanza baravugana ubwabo babona kunyinjiza barambaza kuri ubu urasaba iki muri rusange kuri ubu ikintu nsaba ndasaba ubufasha yuko bamvuza ijisho ryanjye rigakira ni mugiye ku murongo wa telefone tuvugana n'uyu nyiri kumukuramo ijisho ari we Ndatsikira Teofili yadusubije mu magambo ye agira ati yego kandi abikoze bari bahari kandi n'ubu turi kubona ko bahari aho kugira ngo abakurikirane ahagari kuvuga ngo uwamukubise ntacyo yamwishyura ahubwo nyiri business niwe wamwishyura yewe nagarukiye parike niyo yanduye urabyumva kuri ubu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nduba ariwe Nibagwire Jeanne tuvugana nayo kuri iki kibazo yavuze ko bagiye kuba bafasha Ishimwe Olivier kugira ngo ashobore kuba yabona ubutabera kuko iyo mimenya urumva iyo umuntu yakubiswe umubwira ngo akavuga ku murenge umuntu akamufasha ibi bibaye mu gihe n'ubundi Ndatsikira Teofili yari yahaye amafaranga 100,000 Ishimwe Olivier kugira ngo ibibazo bafitanye bishobore kuba ubwabo babyirangiriza Remi Ngabo Nziza TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba.